Ibisingizo bya Kristu watsinze urupfu. Nyagasani Yezu Kristu, Mwana w'ikinege w'Imana ihoraho, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Nyagasani Yezu Kristu, Mwana w'Imana ikunda cyane, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Nyagasani Yezu Kristu, shusho igaragara y'Imana itagaragara, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Bwiza buhebuje bw'Imana Data, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu, Mesiya woherejwe n'Imana Data, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu, Emmanuel, Imana muri twe, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu, Mana yigize umuntu, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu, Mana y'ukuri kandi muntu w'ukuri, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu, Mwana wa Aburahamu, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu, Rutare rwa Isirayeli, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu, Ntare yo mu muryango wa Yuda, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu, Mwana wa Dawudi, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu wabyawe na Bikira Mariya, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu Umunyanazareti, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu ufite amagambo y'ubuzima, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu we wenyine Mukiza w'isi, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu mpano itagereranywa y'Imana Data, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu Umucunguzi wacu, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu usendereye ububasha bwa Roho Mutagatifu, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu umunyembaraga, intwari ku rugamba, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu wumvirwa n'inyanja n'imiyaga, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu ubatirisha Roho Mutagatifu n'umuriro, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu usendereye inema n'ukuri, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu Mwana uruta abandi bose ubwiza, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu rumuri rw'amahanga, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu nyenyeri itumurikira, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu wihinduye ukundi ku musozi wa Taboru, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu nzira, ukuri n'ubugingo, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu utuzanira inkuru nziza, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu ufite ijambo rihoraho, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu Mutegetsi wacu kandi Mana yacu, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu Umushumba mwiza, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu rembo ry'intama, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu soko y'ubuzima, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu usendereye imbuto za Roho Mutagatifu, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu ubuzima busendereye, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu Umusaserodoti mukuru w'isezerano rishya, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu wageragejwe na Sekibi, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu watsinze Shitani, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu watsinze ikibi, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu watsinze isi, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu wirukana roho mbi, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu zuba ry'ubutabera, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu ubohora imbohe, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu ubabarira ibyaha byacu, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu ubuhungiro bwacu mu makuba, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu umukiza w'abarwayi, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu umutabazi w'abihebye, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu umuhoza w'abafite intimba, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu ufite umutwaro woroshye, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu udukiza ubwoba, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu ibyishimo byacu bisendereye, harirwa ibisingizo n'ikuzo. Yezu Kristu ukora ugushaka kw'Imana Data, gahora usingizwa, turagukuza. Yezu Kristu mugaragu w'Imana w'intungane, gahora usingizwa, turagukuza. Yezu Kristu mwana w'umuntu wazanywe no guhereza, gahora usingizwa, turagukuza. Yezu Kristu uramya Imana Data mu kuri, gahora usingizwa, turagukuza. Yezu Kristu mugaragu w'Imana wababaye, gahora usingizwa, turagukuza. Yezu Kristu wumviye kugeza ku rupfu, gahora usingizwa, turagukuza. Yezu Kristu ufite umutima utuza kandi woroshya, gahora usingizwa, turagukuza. Yezu Kristu wihangana cyane kandi ugira neza, gahora usingizwa, turagukuza. Yezu Kristu warijijwe n'urupfu rwa Lazaro inshuti yawe, gahora usingizwa, turagukuza. Yezu Kristu wahaye umugisha abana bato, gahora usingizwa, turagukuza. Yezu Kristu wagaburiye imbaga y'abashonji, gahora usingizwa, turagukuza. Yezu Kristu inshuti y'abakene n'indushyi, gahora usingizwa, turagukuza. Yezu Kristu mugati w'ubuzima, mugati w'Imana, gahora usingizwa, turagukuza. Yezu Kristu mugati wagaburiwe isi nshya, gahora usingizwa, turagukuza. Yezu Kristu muzima mu Ukaristiya, gahora usingizwa, turagukuza. Yezu Kristu wasambiye mu murima wa Getsemani, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wagambaniwe na Yuda, tugirire imbabazi. Yezu Kristu washenguwe n'ishavu n'agahinda, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wemeye rwose ugushaka kw'Imana Data, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wabize ibyuya by'amaraso, tugirire imbabazi. Yezu Kristu watereranywe n'intumwa, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wasuzuguwe n'inama nkuru, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wihakanywe na Petero, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wakubiswe, ukabeshyerwa, ukabarirwa mu bagiranabi, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wabeshyewe ko wagumuye rubanda, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wagabijwe Pilato, tugirire imbabazi. Yezu Kristu watereranywe n'abawe, tugirire imbabazi. Yezu Kristu ntungane yakatiwe urwo gupfa, tugirire imbabazi. Yezu Kristu mwami w'Abayahudi, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wagiriwe nabi bitavugwa, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wambitswe ikanzu itukura ngo bagukwene, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wambitswe ikamba ry'amahwa, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wananiwe uremerewe n'umusaraba, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wazamutse Karuvariyo, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wabambwe hagati y'ibisambo bibiri, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wabambwe bubasha bw'Imana, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wabambwe buhanga bw'Imana, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wababariye abishi bawe, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wuhiwe divayi isharira, tugirire imbabazi. Yezu Kristu waduhaye umubyeyi wawe mutagatifu, tugirire imbabazi. Yezu Kristu wapfiriye ku musaraba, tugirire imbabazi. Yezu Kristu bahuranyije icumu, tugirire imbabazi. Yezu Kristu ntama w'Imana watambwe, tugirire imbabazi. Yezu Kristu bashyize mu mva, tugirire imbabazi. Yezu Kristu witangiye abantu bose, turagushimiye, uragahora usingizwa. Yezu Kristu waduhanaguyeho ibyaha byacu ubigirishije amaraso yawe, turagushimiye uragahora usingizwa. Yezu Kristu watwunze n'Imana Data, turagushimiye uragahora usingizwa. Yezu Kristu wishe urwango mu izina ryawe, turagushimiye uragahora usingizwa. Yezu Kristu watanze amahoro ubigirishije amaraso wameneye ku musaraba, turagushimiye uragahora usingizwa. Yezu Kristu muri wowe tuba mu butabera bw'Imana, turagushimiye uragahora usingizwa. Yezu Kristu muri wowe tuvuga amina, yego Nyagasani, turagushimiye uragahora usingizwa. Yezu Kristu umushumba mukuru w'intama, turagushimiye uragahora usingizwa. Yezu Kristu mbaraga z'abahowe Imana, turagushimiye uragahora usingizwa. Yezu Kristu bumanzi bw'amasugi, turagushimiye uragahora usingizwa. Yezu Kristu kamba ry'ikuzo ry'abatagatifu bose, turagushimiye uragahora usingizwa. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu wazutse mu bapfuye. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu watsinze urupfu mu mutsindo we. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu wambitswe ikuzo n'Imana Data. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu utamirije ikuzo n'ububasha. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu wahawe ububasha ku cyitwa ikiremwa cyose. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu uha abayoboke be imbaraga za Roho Mutagatifu. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu ububasha bugaragarira mu banyantege nke. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu uri kumwe natwe kugeza igihe isi izashirira. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu wubakiye Kiliziya ye kuri Petero. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu umutwe wa Kiliziya. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu ufite izina risumba ayandi yose. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu w'amavi yose apfukamira. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu uzaza gucira imanza abazima n'abapfuye. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu izuka n'ubuzima. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu umwami w'ibyaremwe byose. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu umwami w'amahanga. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu umutegetsi w'abategetsi. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu umwami w'ikuzo. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu soko y'ubutungane. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu umwami w'amahoro. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu Alfa na Omega. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu intangiriro n'iherezo. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu udahinduka mu gihe cyahise, igihe cy'ubu n'ikizaza n'iteka ryose. Ibisingizo n'ikuzo nibiharirwe Yezu Kristu uzagaruka mu ikuzo. Yezu Kristu umutegetsi wanjye kandi inshuti yanjye, uragahora usingizwa. Yezu Kristu umukiza wanjye, uragahora usingizwa. Yezu Kristu ndengera iteka, uragahora usingizwa. Yezu Kristu umukiro wanjye, uragahora usingizwa. Yezu Kristu urukundo rwanjye, uragahora usingizwa. Yezu Kristu ubuhungiro bwanjye, uragahora usingizwa. Yezu Kristu ibyishimo byanjye, uragahora usingizwa. Yezu Kristu imbaraga zanjye, uragahora usingizwa. Yezu Kristu umutegetsi wanjye, uragahora usingizwa. Yezu Kristu umukiza wanjye, uragahora usingizwa. Yezu Kristu mahoro yanjye, uragahora usingizwa. Yezu Kristu igisingizo cyanjye iteka ryose, uragahora usingizwa. Yezu Kristu Mana yanjye kandi Mukiza wanjye, uragahora usingizwa. Amina. Alleluya. Dusabe. Mana ishobora byose ugahoraho iteka, muri Yezu Kristu Umwana wawe wabyaye ataremwe, waduhaye Umukiza n'Umutegetsi. Mu izina rye ryonyine rikiza, mu bubabare bwe no mu izuka rye ry'agatangaza, watugize abana b'Umwami, abagenerwamurage b'ijuru. Turagusaba ngo ku bubasha bwa Roho Mutagatifu, uduhe ingabire yo gusingiza Yezu Kristu ubudahwema, tumushengerere hamwe n'abamarayika bawe, tumukunde n'umutima wacu wose, maze turonke umukiro we ubu n'iteka ryose. Hamwe n'umubyeyi utagira inenge Bikira Mariya n'abatagatifu bose, turakuramya Yezu mwiza, turagusingiza, turagukuza kandi turakurata. Amina. Alleluya. Alleluya, Alleluya, Alleluya. Dukuze Umukiza wacu, Yezu yatsinze shitani, atsinda ibyago n'urupfu. Alleluya, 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 Alleluya. Madarena na Sarume bazindukiye kumva ye, bamusanga ari muzima. Alleluya, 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 Alleluya. Intumwa zagize ihirwe, zabwiwe na Madarena, ziruka zitanguranwa. Alleluya, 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 Alleluya. Intore ze zatinyaga, Yezu arazibonekera, ati mube amahoro. Alleluya, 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 Alleluya. Hanyuma babwiye Toma bati yazutse n'ukuri, Toma we yanga kwemera. Alleluya, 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 Alleluya. Yesu ni umubyeyi ukiza, yashatse kwemeza Toma, amwereka inkovu ze. Alleluya, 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 Alleluya. Toma arebye inkovu ze, apfukamira Yezu ubwo, ati mwimanye uri Imana. Alleluya, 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 Alleluya. Tureke gushidikanya, dusenge uwadukijije, niwe watsinze shitani. Alleluya, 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 Alleluya.